God have mercy upon us. Chéri, wabonye se? Nahabonye, nta Sha, ni ukuri cyatwaye. ntugire ikibazo, wisanzure, icyo ushaka umbwire. Sha, ntuzi ko uri mwiza se? Koko se ndi mwiza? Kandi nyine nizere ko noneho umuti uri bukore. Neza nawe. Isoni se zimeze ute? Ah, ni ubwa mbere se? Ntabwo ari ubwa mbere, ariko kumbwira komeza umbwira ndi mwiza bintera isoni. Ubwo nyine tugira ibyo tugira madamu ataraza, sibyo? Nta kibazo. Uriteguye se? Navuye mu rugo niteguye. Wow. Umfasha, nari ngukumbuye reka. Yes, mwana we. Noneho chéri, twatinze mu magambo menshi, tugire rero tugire namwe akabizo. Jesus. Ariko wa mugabo, nta soni ufite? Kubera ko undutisha kano gakobwa, ubundi agakobwa ni akahede. Aka gakobwa ni akahe wazanye muri ubu? Ni akahe? Kano gakobwa ni akahehe? Indaya bikwiye hehe? C'est qui? Mwiriwe neza? Siteze ko atansuhuza. Banza unsobanurire ukuntu ushobora kuza kunsenyera, ushobora kuza kunteza ibyago bingana gutya njyewe, man, eh? Gusenyera? Uwa fake, man, ntabwo wari nzi ko wankora ibintu nk'ibi ngibi. Wowe uze nibyo ushaka kunsenyera, man. Gusenyera se gute? Man, koko ibintu ibi akoze, ubundi tubanze twicara, twibanze twicara ubimbwire neza. Amaze ntabwo bibaho. Ese byateje ikibazo? Ariko seti, koko ibintu ntabwo ushobora kubinkora. Ihangane nyine. Ibi ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ese kuko utarunsenyeye uzari kuzaza ukarwubaka. Ese nawe ugize ikibazo? Atagira ikibazo se? Akoze turi umwana mubi. Ese Kandi ubucuti bwanjye nawe bushobora kuza kuzagira, ubucuti bwanjye nawe bushobora kuzahagarara Ntabwo ahangaha. bwahagarara. Budahagarara se? Ibintu uransigira chéri wawe, madamu ansanga akagira ngo njye Noneho rero yagize ngende ikibazo. kumucika atagira ikibazo. Gusa ubona wamuciye. Uzi kubona atarakaye? Ubu ubundi arara hehe? Atarara hehera? Uyu nguyu nyine, uyu ni chéri wanjye. Njyewe uzongera no kugaruka ahangaha muzambona uze ntiwandakaye. Uyu nguyu rero ni chéri wanjye, sibyo? Turakundana cyane. Ibintu wankoreye ntabwo bibaho. Ihangane nyine. None se kuri inshuti yanjye kuba namusiga hano, numvaga nta kibazo pe, ntabwo nari Ibintu nkora ntabwo bibaho, ntabwo bishoboka nyine. Uzongeye kungarukira hano, nimba ari uko nguko ibintu biba bimeze, muza mushaka gusenyera abantu gusa. Gusa ubwo ahubwo byateje ibibazo. Bidateza ibibazo se? Ariko se ko mwakomeje kuba n'umukurura, ubundi ni ikihe kibazo gihari? Ntabwo si ibintu Ntabwo wamubabarira? Ibintu Komeza umukurura, umukurura, ni ibiki? Ibintu Ibyo ni ibiki bari muri gukorera hano ubu uri kubona ibi bintu wowe byumvikana? Ariko muri mu biki? Nimba mushaka gukora ibyo bintu, mugende muva ahangaha. Ariko mwarekuranye, ubwo muri mu biki? Ubundi wabareka munsi? None se ntabwo bamaze gukundana? Ubundi urabashaka niba bigira mu byabo, urabashaka iki? Wabihoreye. Nabyo ntabwo ari byo. Nta kibazo rata. None se rata mwabuja, urabona nyine uyu nguyu ni chéri wanjye, chéri wanjye nyine dufitanye gahunda ndende. Nta muntu mwatwiza nyine nk'ahantu nk'icyumba, ukareba ukuntu twigenza, sibyo? Yego, cyangwa se mubonye bitashoboka, Mugira hanyuma gute? tugashaka ahantu dufata nka lodge, ariko Ariko madamu, urumva ibintu bashaka kudukorera mu rugo, ibyo bintu? Hari ikibazo se? Tujye gushaka. Ariko ibyo bintu ni ibiki? Tujye gushaka lodge ahantu dukodesha. Mwajya mumenya ko mukiri abana, ariko usuvutse ejo bundi wowe urajya muri ibyo bintu ubundi. Oya, ariko imyaka turayifite twe. Ariko madamu, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo mwabikorera hano. Ariko ubundi aba bana urabashaka iki? Si bakundana se? Ariko baracyari abana. Abana ariko barakundana kandi bamaze no gukura. Ese ubundi icyumba cy'abashyitsi ntabwo ukizi wowe? Uri umushyitsi aha ngaha, ntabwo uzi icyumba cy'abashyitsi aho kiba? Yego rata mabuja. Aya, urakoze rata mabuja. Mwana we. Ah, urakoze. Ariko se mwana we. Ariko ubundi bababajwe n'iki? Ariko nawe n'ikireba abana ushobora muri biriya bintu, ariko se wagaruka. Na wababaye, wababaye, wabareka se abana si urungano? N'abana se buriya Imana izabikubaza, Imana izabikubaza ibi bintu ukora aba bana. Ariko abana Imana izabimbaza, izababaza ibyabo, ntabwo izabaza ibyanjye. Njyewe nzabazwa ibyawe, Imana izabaza Njyewe ibyawe. nigendeye, ibintu Imana izabikubaza. Ntabwo izambaza, ntabwo izambaza. Allah! Allah!